uyu munsi wa none mu buzima tubamo habaho ibiremwa muntu bibiri hari umugabo hari n'umugore gusa hari umuntu utaramenye ko habaho umuntu w'igitsina gore nyamara Imana ifata icyemezo cyo kurema umuntu yabanje kurema umugabo iza kubona ari wenyine niko kurema n'umuntu w'igitsina gore uyu munsi wa none mu buzima bwa buri munsi tubamo umugore n'umugabo barashakana bakibaruka abana n'abana babo bakazibaruka bakazagira n'abusukuru biragoye ko nta muntu w'igitsina gabo utazi kwabaho ikiremwa cyitwa umugore ndetse biragoye ko hari umuntu w'igitsina gore waba hatazi kwabaho umuntu w'igitsina gabo gusa hari umuntu umwe witwa Mihailo Tulatosi waciye agahigo ko kuba yarabayeho imyaka 82 atazi kwabaho umuntu w'igitsina gore yamaze ubuzima bwe bwose kugeza apfuye ntabwo yigeze amenya ko habaho umuntu witwa umugore ntiyigeze amubonaho n'amaso ye wakwibaza uti ibi bishoboka bite kuba umugabo yaramaze iyi myaka isaga 82 atazi umuntu w'igitsina gore nitwa Chance Pole mbaye ikaze mu kiganiro yitwa Mihailo Tolotus itariki yavutseho ntabwo izwi neza gusa yavutse mu mwaka w'1856 ubwo mama we yamubyaraga we ntiyabashije kubaho kuko yapfuye akirimo kumubyara cyangwa se yapfuye arimo kumwibaruka papa w'uyu musore ntabwo yari yarigeze amenyekana cyangwa se w'uyu mwana byatumye Mihailo aba adopted cyangwa se atwarwa n'abantu bazwi nk'abamonko bajya kumurera bamujyana ku musozi witwa Mount Athos ni mu gihugu cy'Ubugereki aba bamonko mu myizerere yabo nta muntu w'igitsina gore wageraga mu matware yabo ryari itangazo bari barananditse ku marembo yabo ko umuntu witwa ko ari igitsina gore abujijwe kugera muri ayo matware cyangwa se muri ako gace babamo iri ni itegeko ryashyizweho mu mwaka w'1846 ni kera cyane kuba munko babagabo ntabwo bari bemerewe gushaka abamunko bari ukwinshi hari abantu hari abatemerewe gushaka usibye ko wenda bitabuza ko hari n'uwabikora aciye inyuma arenze ku mahame gusabaga b'abamoko bagomba kubaho mu mahoro bagakora imigenzo yabo cyangwa se imyizerere yabo bonyine nta mugore wivanze mu buzima bwabo Mihailo nawe yabaye kuri uwo musozi kuva ari uruhinja baramurera akiri muri under 18 cyangwa se munsi y'imyaka 18 bagombaga kumwinjiza mu idini akagendera ku mahame yabo nubwo buzima bamurereyemo gusa hari ikintu batamubwiye ko hanze y'inkutenye cyangwa se hanze y'amatware yabo hari umuntu witwa umugore kuko we yarazi ko habaho abagabo gusa cyangwa se abo abana nabo akurabona abagabo bonyine ntiyigeze aciryera abantu b'igitsina gore kuko mu mahame y'abamoko nta mugore wari wemerewe kugera muri ako gace nk'uko nabibabwiye Mihailo yaje gufa ku itariki 29 z'ukwa 10 mu 1938 yari afite imyaka 82 Mihailo yari kubimenya ate ko habaho umugore nta televiziyo nta na telefone ishingwe muri ako gace yakuriyemo kugeza apfuye nkuko nabikubwiye yapfuye ari umumonko reka tuvuge gato ku bamonko cyangwa se monk buddhist abantu babaho ubuzima butandukanye nubwo tubamo uyu munsi bitewe n'imyizerere yabo
icya mbere kuri bo imyambaro twita style yo kurimbana nko kujya gusenga niyo kujyana mu biro bitandukanye bitewe na event ugiyemo bo ntacyo bibabwiye kuko biyambarira umwenda umwe umeze nk'umukenyero icyitwa dread zo ku mutwe gutunga umusatsi muri rusange uko wabungana kose ni ikizira kuri bo kuko barogosha bakamaraho skinhead bakunda ahantu hatuje niho hantu baba bashaka kwibera amasaha yose ntibakunda urusaku kuko umunsi bawumara bari muri meditation cyangwa se ngo kumedita nkuko wowe hari igihe utekereza gufata ifunguro cyangwa se kurya buri kanya uko bishatse siko kuba munko bimeze bo barya kabiri ku munsi ni ukuvuga ngo ni mu gitondo babyutse ubwo ni breakfast bakongera kurya ibya nijoro bagiye kuryama nkuko tubaho ubuzima bwa buri munsi dukora cyane ngo dutegure hazaza heza nko kuzagura inzu yawe ugatunga imodoka yawe ukajya gutembera Dubai Amerika n'ahandi no mu bindi bice bitandukanye by'isi nyirukabaho ubuzima bwawe wishimye bitewe na yawe wakoreye kuri busuko bimeze ibyo ntacyo bibabwiye biberaho ubuzima buciriritse amahoro no gusenga kurya kuryama ibyo birahagije kuri bo abamonko kandi babaho habaho abakristiani cyangwa se abakristo hakabaho abahinduism skihism jainism n'ababutiste kumumonko ugenda uri umwana ugasiga umuryango wawe ukagira undi muryango mushya w'abamonko ni icyemezo kidapfa gufatwa n'uwo ari we wese usiga umuryango wawe ukagenda ukinjira mu muryango w'abamonko ubwo buhisemo kwitandukanya n'iyi si ibibera ku isi ntacyo biba bibabwiye kuba umumonko rero ni ibintu bitoroshye ibyo kuzagira umugore cyangwa umukunzi kubyara ubisiga inyuma uyu muryango umaze ibinyejana kuva mu kinyejana cya kane wakomutse muri Egypt ugera Syria mu Buhinde Ubushinwa no mu Buyapani barya mu masaha atanu bakabyuka bagafata breakfast bagasenga bakamedita bagasoma n'ibitabo no kwiga ibintu bitandukanye amafunguro babona cyangwa se kubona ibibatunga hari abagira neza bitanga bakabaha imfashanyo cyangwa se hari n'imiryango yishyira hamwe ikabatera inkunga kugira ngo babone uko babaho cyangwa se mu miryango yabo bakabatekera bakaboherereza ibiribwa abamonko ikibanze bashyira imbere y'ibindi byose ni ukubaha umuntu ahava akagira uko yabangana kose no mu bikorwa byo gufasha nk'igihe hateye imyuzure imiyaga ikomeye gusura abarwayi n'ibindi bikorwa bikenera amaboko baraza bakifatanya n'abandi abamonko nabo bari mu byiciro mu bijyanye n'imyizerere cyangwa se amadini mu yandi magambo kuko hariho abakristo basenga Imana nk'iyacu dusenga yaremwe isi n'ijuru n'ibiriho byose karimwe n'ikiremwa muntu usibye ko hari n'abasenga Buddha cyangwa se bya bishushanyo baba bariremeye hari n'abasenga n'ibindi bigerwa mana bigiye bitandukanye bivuze ko abamonko bari mu byiciro bitandukanye igihe kinini bakimara muri tempo aho baba ntabwo bibujijwe kuba umumonko ashobora gusohoka akajya gutembera nabyo barabikora bagasohoka bakazerera mu mijyi batembera bakora muvuma ariko ni gake cyane gusa byari bitandukanye no kuri Mihailo wabayeho imyaka yose
atarabwiwe ko habaho umuntu witwa ikiremwa cyangwa se umuntu w'ikiremwa w'igitsina gore nabo baratembera. Ndagushimiye wowe ubana natwe buri munsi mu biganiro bitandukanye. Nge nitwa Chance Pole, wakoze kubana natwe. Na ubutaha.